Reka tubasuhuze mwese ababa badukurikiranye nka OTC group, itariki ya gatatu z'ukwa gatatu, aho muri hose turabasuhuje nk'uko bisanzwe. Tuba twifuje kugaruka dusesengura bene ya makuru tuba twasomye, ndetse cyane yibanda ku byo umushinga uba wagaragaje turimo twese, bitewe n'uko hari abantu batajya bagira amahirwe nyine yo kubona wa mwanya wo gusoma, cyangwa se abandi ntibagira amahirwe yo gusobanukirwa no kumva neza ibyatangajwe. Ariko nk'uko OTC group tuba twariyemeje kugendana nabo bose, tukabafasha, tukababa hafi, ndetse tukagenda tubaha support zitandukanye mu rwego rwo kugira ngo uyu mushinga buri umwe wese wawumenye za ntego zawo, uko babyifuje, uko bifuje ko abantu bawumenya bakanawumva, tugende tubisangira kandi dufashanye. Aha ngaha rero tuhagarutse, twifuje kuba twaganira byibuze mu ncamake twashyize mu buryo bugaragara aha ngaha. Icya mbere turi kwibutsa n'uko uyu mushinga ba nyirawo aribo barano banyamerika, aribo ba Nikola na timu muri kaminuza ya Stanford, bafite umushinga uremereye kandi ufatika kugeza uyu munsi. Dutekereza ko biri ntashidikanywaho ku muntu wese wabumenye akagenda asoma cyangwa agakurikirana amakuru y'ibivugwa byose kuri uyu mushinga. Twihuse rero ikintu cya mbere, murabizi ko bari batubwiye ko ku itariki ya mbere twagombaga kubona ko ingano ya coins cyangwa se PI twabonaga zizagabanuka. Icyo kintu mubona ko twese cyarubahirijwe, ku buryo uyu munsi twabonye ingano ya PI igabanuka ikaba kimwe cya kane cy'izo twabonaga, bigaragaza ko rero imvugo yabaye ingiro. Kandi byose ibyo byari mu byo bateguraga kugira ngo nabyo bikomeze kugendana n'agaciro PI igomba guhabwa. Ikindi cya kabiri nuko twabibutsa cyane nuko izi PI dufite, akangaka tukagarukeho cyane, PI dufite ukwiye kumenya ko ziri mu ngano iri limited, nuko ngo ziri mu ngano izagenwe, zitagomba kuziyongera imyaka ibihumbi izashira. Ni ukuvuga ngo izo ufite uyu munsi zishobora kuba ariyo package yazaguherekeza imyaka irenga 20 cyangwa imyaka irenga 30, bizaterwa n'uko wowe uzakenera kuzitunga no gukomeza uzikoresha. Bivuze ko amahirwe yose twagize yo kuzicukura cyangwa yo kuzibona muri promosiyo ntago ari amahirwe yo gukereza. Niyo mpamvu nyiri umushinga we uyu munsi ibi twagaragarije mwaha ni incamake tuba twagiye dupointingaho, baragaragaza ko PI kugeza ku itariki ya 14 z'uku kwezi kwa gatatu hazongera hagahinduka ikindi cyiciro. Ni ukuvuga ngo hagati y'ukwezi kwa gatatu ukwa kane kugera mu kwa gatanu hazaba harimo improvement nyinshi cyane. Izo zose zagenda ngo zigendana n'igihe PI igezemo, bivuze ku mininga ko uyu munsi ugomba kubikora ushyizeho imbaraga. Ndetse baracyanagaragaza ko abantu bafite wenda ibintu batubahirije bigendanye n'ama psycho security, cyangwa se abantu bemvise nabo badafite ama psycho security, batanze inama cyane ko abo bantu ukwiye kubareba muri systeme yawe ukaba contacta abo bishoboka ukabafasha bakazamura icyo bita psycho security, kugira ngo byibuze bamaximize amahirwe yo kuzabona PI batazitakaje. Bubaza agaciro ka PI, niyo mpamvu bashaka ko wowe byibuze wayimenye amahirwe yawe ufite yose uyamaramo cyangwa se uyamaximize, kubera ko PI ziri limited nk'uko twari tubivuze. Supply yazo mu bantu ni miliyari 65, kandi izo nizo zizakora muri iyo sisteme y'ibyerekeranye n'ama reward cyangwa se miners. Ni ukuvuga ngo ibyo mu kigereranyo cyabyo uzifite uyu munsi ni ikintu azahorana nk'umutungo
agaciro kose bizagira ni umutungo uzahorana nawo. Ushobora kuzawukoresha vuba ukawumara cyangwa se ukanawutindana bitewe n'uko uzatekereza kuwukoresha. Inama rero turi kugirwa nuko icya mbere baratwereka ko tudakwiye gutezuka mu gukomeza kumayininga, kubera ko leti nabwo turi kumayininga iraza kongera kuzahinduka. Ndetse bakanakubwira bati niba ugifite nyine uburyo wakwemvita abantu bashya inshuti zawe, no matitizi kuba leti yagabanutse twe twayiboneraga hejuru, baranacyanagaragaza ko n'uwo muntu ushobora kubona izi ziriho zitangwa ni nyinshi kuri we bigendeye ku gaciro value. Bivuze rero ngo twebwe nk'aba miners dufite amahirwe mbere na mbere yo kubanza kwambara tukikwiza tudagize PI dutakaza, kugira ngo byibuze tumaximize izo turi kubona. Icya kabiri nuko kuri ya P-Day ariyo ya tariki ya 14 z'ukwa gatatu, uriya ni umunsi ushobora kuzajya uburi ngaruka mwaka, ni nka anniversaire, ni nka birthday ya PI. Nuko twakunze kubivuga ku itariki 14 z'ukwa gatatu 2020 niwo munsi baronchinze icyo bita testnet. Icyo gihe yabayeho aribwo bantu benshi banamenye PI bayinjiramo barayimayininga, kubera kiriya kintu gusa bari bashyizemo cyitwa P-testnet, aho bagaragazaga ko P rwose umuntu uzaba zifite azabasha kuzibona kuko na transfer yazo yagaragaraga ko ishoboka. Aha rero ku itariki 14 z'ukwa gatatu uyu mwaka, arumva ni imyaka ibiri, nabwo bazaba bongeye kugaragaza ko PI itangiye kugera ku rwego noneho igiye gukoreshwa ku bantu bose, kandi noneho bashobora no kugaragaza mu igiciro, bashobora kuzagaragazamo andi maprojana akomeye, bashobora no kuzagaragaza ibigendanye na KYC, uburyiza ishobora kuba yatangiye, cyangwa se bakanagaragaza andi maproje yateganyijwe azahita afungukira mu gukorana na PI. Cyane cyane ko tubona hari amasoko, hari ibigo by'imari, hari inganda, hari ahantu henshi cyane PI itegerejwe mu gihe izaba ibaye open, igeze end open. Bira bihe byose rero bagiye bateganya ni ibihe bigaragaza ko PI izaba yamaze kugera ku rwego ruri macuwa, yagize agaciro umuntu yifite yabaye amafaranga. Kandi noneho ni ukuvuga ngo uko tubona bashobora kuzagenda bagabanya rate ya mining, niko izabirushijeho kubarare, niko izabirushijeho guhenda. Hamwe n'umuntu yakubwira ati PI imwe byonyine kuyiguha byaba ari ikiguzi kiremereye, mu gihe twaziboneraga ubuntu, mu gihe twazibonaga nta dusa nkaho nyine twamayininze gusa, ariko izo ufite zose ukwiye kumenya kuzibungabunga, niko tubivuga kenshi, kuzimenyera umutekano, kuzimenyera uko zibika, kuzimenyera kuzikorera ibisabwa. Ibyo byose rero biri uyu munsi kugira ngo tubyubahirize tubikore neza. Twavuga ngo aya makuru ni menshi, ariko igihari gikuru twashakaga kuvuga ni uko tudakwiye gutezuka ku mayininga. Icya kabiri tukamenya ko PI dufite n'ubundi ziraza kongera, leti yazo twaziboneraga iraza kongera imanuke mu gihe gito kiri imbere. Bivuze ko rero nta mwanya wo gupfusha ubusa dufite, tuba twankarajinga abantu bose baba pioneers kugira ngo bamenye kwica atari igihe cyo gupfusha ubusa. Icya gatatu kwari ukuvuga ko kubigendanye na KYC nikora impamvu yatinze kuyiduhereza, barayisobanuye cyane. Icya mbere hari amatelefoni amwe yagiye agira ibibazo ku buryo no muri cya gihe cya test babonye ko hari telefone zishobora kutazashobora KYC. Kandi noneho intego bafite nuko nta muntu wamenye PI cyangwa uyitunze ukwiye kutazanyura muri KYC. Ibyo byose rero ni ibiri gukorwa kugira ngo byibuze umupioniya wese azabashe guhabwa agaciro
kuri PI afite. Rero turabashimira cyane ko amakuru yo tuba tugenda tuyakurikirana kandi ko tuyabonye tukayasharinga ku bakurikirana OTC group. Twavuga ngo ibyiza twese biri imbere kandi amakuru meza yose aracyahari kuri uyu mushinga uko abonetse tugenda tuyasangira. All the best kuri pioneers kandi Imana ikomeze kubidufasha mu twese. Ciao ciao, murakoze.